Imana ishimwe cyane, nongeye gushima Imana kubw'uyu munsi. Imana itwemereye kuza imbere yayo, Imana ihabwa icyubahiro. Nongeye gushimira cyane abashumba bacu baba badutekerejeho kugira ngo tubashe kuza kubwiriza. Imana ibaha umugisha, kandi nongeye gushimira Imana yatugiriye icyizere kugira ngo tubashe gutambutsa ubutumwa. Imana itugirire neza. Amazina yanjye nitwa Mpore Console, nkaba ndi umuvugabutumwa mu itorero Hope in Jesus Ministries. Imana ikaba ingiriye icyizere kugira ngo tuze tuganire ku magambo y'Imana, tuganire iby'Imana iduteguriye. Muzi ko tumaze iminsi turi mu ijambo cyangwa turi mu giterane cyitwa Ebeneza, bisobanura ngo Imana yaratuzahuye. Dushimye Imana rero ko igizahura abantu, ari Imana igizahura abantu ikabakura ahantu hakomeye, ikabakura mu bibi, ikabakura mu gihe gikomeye kiba kigoye umuntu, ikatuzahura. Tuyihaye icyubahiro kubw'ubwo rukundo n'ubuntu itugirira. Muri aka kanya rero tugiye kubanza gusenga Imana, niturangiza twumvane ijambo ry'Imana. Uwiteka Mana yacu, Imana nziza, Imana ikomeye, Imana y'amahoro, Imana yo kubararirwa, Mana ndagushimiye ndaguhimbaje, nguhaye icyubahiro Uwiteka Nyiringabo. Ngushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, ngushimiye ko waturinze, ngushimiye ko abanye natwe Uwiteka Giteri cy'amahanga kuva mu gitondo kugeza muri aya masaha. Izina ryawe nirishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye umwanya mwiza nyagora ku ngoma uduhaye kugira ngo tubashe kuza imbere yawe, Mwami Imana ikomeye. Data Nyiringabo Imana, nyemerera urukubane natwe. Data Giteri cy'amahanga, ijambo tugiye kubwiriza ntaba ari iryacu ahubwo aba ari iryawe. Nyagora ku ngoma tukubera akanwa, nawe Imana tukubere mikoro nawe wivugire Giteri cy'amahanga. Turatuje ariko we ntutuze, tukweretse n'abagiye kudutega amatwi Uwiteka Nyiringabo, bagiye kumva ijambo ryawe. Uwiteka Giteri cy'amahanga, ndabasengeye, nsengeye imitima yabo. Reka Data Nyiringabo Imana ubagenderere, uwihebye umugenderere. Uwiteka Giteri cy'amahanga, ijambo rimubera igisubizo. Uwiteka Giteri cyiza, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo nitabaza rimurikira ibirenge byacu. Ijambo ryawe ritumurikira mu bihe bikomeye. Ijambo ryawe riratumurikira. Ijambo ryawe nyagora ku ngoma, iyo turi mu bwihebe ridusubiza mu mucyo. Izina ryawe nirishimwe. Mwami Imana ikomeye, turatuje ariko we ntutuze, turacecetse ariko we ntuceceke. Turaritse Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, ni mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana uyu munsi, riri mu Itangiriro ibice 15 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo, hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburamu mu iyerekwa riti, Aburamu witinya, ni jye ngabo igukingira, uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Aburamu aramubaza ati, Mwami Uwiteka, uzangororera iki ko ngenda ndi incike, kandi uzazungura urugo rwanjye ari Eliyezeri umunyadamasiko? Ati, dore nta rubyaro wampaye, kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri we riti, uwo si we uzaragwa ibyawe, ahubwo uzakomoka ku rukiryi rwawe niwe uzabiragwa. Amen. Imana iduhane umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga cyangwa teme ivuga ngo, ni Imana isezeranya kandi igasohoza. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo, ni Imana isezeranya kandi igasohoza. Hano tuvuze ku ijambo ry'Imana, dusomye ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro ibice 15 umurongo wa mbere kugeza ku wa 4. Aha tubona Imana itangira isezeranya Abrahamu, imubwira iby'amasezerano. Ariko iyo uhereye ku gice cya 12 tubona aho Imana yahamagaye Abrahamu, iramuhamagara iramubwira ngo, Abrahamu, Abrahamu, va muri Uri y'Abakarudaya, va mu gihugu cya so, va mu muryango wa so na nyoko, ugende mu gihugu nzakwereka. Niryo sezerano rya mbere tubona Imana ihamagara Abrahamu, imuhamagara kugira ngo ava hari, ave mu bigirwamana by'iwabo, agenda himutegurira. Yesu nashimwe cyane. Imana yaramubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu, va mu bwoko bw'iwanyu,
va muri uriya bakarudaya, va muri ibyo bitanejeje, ngewe nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguhindura umuntu ukomeye, nzaguhindura uzaba sekuruza w'amahanga. Tubona ari iby'Imana itangira isezeranya Aburahamu, tubona ari iby'Imana itangira imubwira. Iyo tugeze rero muri iki gice cya 15 tubona aho Imana imubwira ngo hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka ngo riza kuri Aburahamu mwirekwa riti ngo Aburahamu witinya nige ngabigukingira. Imana yari iri kumubwira ko ari we ngabimukingira. Yaratewe ubwoba n'urugendo yaragiye gutangira. Ntago biba byoroshye inshuti mwene data gutangira urugendo wumvise ijwi ari nkawe tuvuga urugero ngo reka nguhe urugero ari nkawe Imana iguhamagaye cyangwa agiye ubwanjye konsole Imana ikampamagara yarangiza ikambwira iti ngo va mu muryango w'iwanyu, va mu gihugu cy'iwanyu, va muri abo bene wanyu ujye mu gihugu nzakwereka, igihugu cy'amasezerano, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguhindura umuntu ukomeye. Ntago biba byoroshye kugira ngo wumvire ijwi ry'Imana. Numara kumvira iryo jwi Imana iguhamagayeho, nurangiza uhaguruka ugende. Yesu nashimwe cyane. Ariko tubona ahangaha Aburahamu yaremeye umuhamagaro akemera kumvira Imana, kuko ari Imana yari itangiye kumusezeranya amasezerano, itangira kumubwira kwizamugira umuntu ukomeye. Ariko ngo Aburahamu aza kugira ikibazo, ngo arayibwira ngo Mana, ngo ese ngo kumbwira ngo uzangira umuntu ukomeye, ngo nkaba nshaje, nkaba ngeze mu zabukuru, nta mwana mfite, nkaba ngeze mu zabukuru ntarabyara, kandi Eliyazari umunyadamasiko akaba ari uzaragwa ibyanjye. Nawe icyo kibazo wakibaza, Imana iramutse ikubwiye ngo haguruka tangira uru rugendo, wagira ikibazo ukibaza ngo ni kubera iki Imana imbwiye itangiye kumbwira ngo nzaba umuntu ukomeye, nzaba sekuruza w'amahanga, kandi nkaba nta mwana mfite, akaba nta uzaragwa ibyanjye, nta uzaragwa ibyo naruhiye muri ubu buzima atabifite. None Imana ngo irangije iramubwira iti ngo uzaba sekuruza w'amahanga. Yesu nashimwe cyane. Ntago byoroshye kugira ngo wumvire umuhamagaro, wumve icyo Imana iri kukubwira ngo uhaguruke ugende, ariko tubona ko ari Imana isezeranya. Twavuze kuri titre ivuga ngo ni Imana isezeranya kandi igasohoza. Imana yacu igisezeranya kandi igasohoza. Iyo dutambutse twagera mu gice cya 17 umurongo wa 16 haravuga ngo nanjye mwitangiriro ngo nanjye nzamuha umugisha, ngo kandi nzaguha umwana w'umuhungu kuri we, ngo nzamuha umugisha koko, kandi azaba nyirakuruza w'amahanga, abami b'amahanga bazakomoka kuri we. Maze Aburahamu arubama araseka aribaza ati mbese umwana azabyarwa n'umaze imyaka 100 avutse, kandi Sara umaze imyaka 90 azabyara. Aburahamu abwira Imana ati icyampa Ishimayire akabaho ari imbere yanjye. Imana iramusubiza iti ahubwo Sara umugore wawe ni uzabyaraho umuhungu, uzamwite Isaka. Yesu nashimwe cyane. Tubona Imana yongera gusezeranya Aburahamu, ikomeza iryasezerano yamubwiye, iramubwira iti Aburahamu, ntago Eliyazari ari uzaragwa ibyawe, yewe na Ishimayire wabyaranye n'umuja wawe, ntago ari we uzaragwa ibyawe, ahubwo hari uzaturuka mu rukiryi rwawe, uwo ngo ni uzahabwa gakondo yawe, uwo ngo niwe uzahagarara mu cyimbo cyawe, niwe uzasigira ibyawe, niwe uzaraga ibyawe. Yesu nashimwe cyane. Ngo Aburahamu atangira ngo arangije ngo yizera Imana, ngo hepfo aravuga ngo ku murongo wa 19b haba ngo nanjye ngo nzakomeza isezerano ryanjye nawe, ngo ribere urubyaro ruzakurikiraho isezerano ridashira. Imana ishimangira isezerano yamuhaye, imubwira yuko ari we uzaragwa, ntabwo ari Eliyazari, yewe nta nubwo ari na Ishimayire uzaragwa ibyo kwa Aburahamu, ahubwo uzava mu rukiryi rwe ari uzaragwa ibye. Imana iduhana umugisha. Haleluya, haleluya. Nukuri biragoye. Iki gihe Aburahamu yaragezemo, hari undi muntu nawe unkurikiye ashobora kuba kirimo,
akaba yibaza akavuga ngo ese ko Imana yasezeranyije, ese ko Imana yavuze, ese ko Imana yavuze ko izangirira neza, ese ko Imana yavuze yuko izagendana nanjye, ese ko Imana yavuze ko izampa umwana. Ushobora kuba umaze imyaka myinshi utegereje umwana ariko waramubuze. Ushobora kuba umaze imyaka myinshi utegereje amasezerano y'Imana, ibyo Imana yakubwiye ariko ukaba utari kubishyikira. Ukaba wibaza ko Imana yakubeshye, ukaba wibaza ko Imana ibyo yavuze izisubiraho. Ntabwo ariko biri. Haleluya. Icyambere tugiye gusoma, icyambere ingingo ya mbere iravuga ngo mbere yo kudusohoreza amasezerano iduhindurira amazina. Imana mbere yuko idusohoreza amasezerano iduhindurira amazina. Nubwo Imana yasezeranyije Abrahamu ikamubwira ngo uzava mu rukiryi rwawe ni uzaragwa ibyawe. Twabonye mu Itangiriro 12 ko havuga ngo Imana ibwira Abrahamu ngo nahaguruke. Abrahamu arangije ahaguruka ava muri uriya Kaludaya agenda mu gihugu Imana yari iri kumubwira. Imana irangije itangira kumuha amasezerano, itangira kumusezeranya ibyo izamukorera, itangira kumubwira ibyiza azabonera muri icyo gihugu, itangira kumubwira amasezerano, itangira kumubwira. Haleluya. Itangira kumusezeranya. Irangije kumusezeranya ni ukuvuga ngo Abrahamu icyo yakoze yumviye Imana, arahaguruka karagenda. Iyo twumviye Imana rero tugahaguruka tukagenda, icyambere dukorera kugira ngo idusohoreze amasezerano iduhindurira amazina. Hari amazina abantu batwita hano hanze, hari amazina abantu batwita muri ubu buzima. Abantu bakwita amazina, ushobora kumaza igihe kirekire utarabyara bakakwita yuko uri ingumba. Ariko twavuze kuri titire, twavuze ngo ni Imana isezeranya kandi igasohoza. Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Imana yacu ni Imana ivuga kandi igasohoza ibyo yavuze. Haleluya. Ngo naho byatinda ariko irabisohoza. Yesu nashimwe cyane. Aha tubona rero ngo mbere yo kudusohoreza amasezerano iduhindurira amazina. Iyo dutangiye muri ibi bice mu gice cya 17 n'ubundi mu Itangiriro tubona Imana ihindurira Abrahamu amazina. Mbere yuko Imana yari imaze kumusezeranya imubwiye ngo nahaguruke, yahise imuhindurira izina. Iramubwira ngo ntuzongera kwitwa Aburamu kundi, ahubwo uzitwa Aburamu. Iramubwira ngo uzitwa Abrahamu. Irangije ibwira ngo na Sara ngo nawe ntuzongere kwita Sara umugore wawe gutyo, ngo ntuzongere kumwita Sarayi, ngo ahubwo uzamwite Sara. Haleluya. Ngo kuko ngo azaba nyirakuruza w'amahanga, ngo abami ngo bazakomoka kuri we. Yesu nashimwe. Imana imuha amasezerano meza. Nuvuga ngo Imana yabahinduriye amazina. Imana yahinduye identite yabo. Ya mazina bari babaziho, kwa kutabyara bari bamuziho. Imana itangiye kumuha amasezerano, itangiye kumubwira yuko azaba sekuru w'amahanga, Isara nawe akaba nyirakuruza w'amahanga. Haleluya. Ngo abami bagakomoka kuri we. Iyo twumviye Imana hari ibintu Imana ihindura. Imana ihindura ishusho yawe. Ishusho abantu bakwitaga siyo bongera kukubonaho. Nubwo abantu babona ukenye, nubwo abantu babona uri mu bibazo, nubwo abantu babona ubitinzemo, nubwo abantu babona imyaka ibaye myinshi Imana igusezeranya, ariko ukabona ibyo Imana yakubwiye biratinze, ukabona ibyo Imana yakubwiye ntago biri gusohora. Nzi yuko Imana ivuze isohoza. Haleluya. Ngo Imana ihindura amazina ya Sara na Abrahamu. Natwe hari amazina Imana igiduhindurira, hari amazina Imana igituvanaho, amazina abantu batwita hanze Imana yatuvanaho, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo abantu bari muri Kristo Yesu ngo baba bahindutse ibyaremwe bishya. Bivuga ngo iyo twagiye muri Kristo Yesu tuba twahindutse ibyaremwe bishya. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro, kuko ari Imana ihindura amazina, ari Imana iduhindurira amazina, ari Imana ihindura amazina twitwagwa hanze, amazina abantu bari batuziho, Imana ikayahindura, Imana igahindura ubuzima, tugatangira urugendo turi abantu bashya. Icya kabiri, iyo Imana irangije kuduhindurira amazina iduha amategeko n'amabwiriza tugomba kugenderaho muri uru rugendo.
Iyi Imana imaze kuduhindurira ubuzima, iyi Imana imaze kuduhindurira identite, iyi Imana imaze kudukuraho bya bindi abantu bari batuziho, Imana imaze kugukuraho bya bindi bazengura ikirumbo, bya bindi Imana imaze kugukuriraho bivuga ngo wari umusinzi, ya Imana imaze kuguhindurira bwa buzima byashusha abantu bakureberagaho, Imana imaze kuguhindurira izina, Imana iguha amategeko n'amabwiriza ugomba kugenderaho muri uru rugendo. Haleluya. Iyo dusomye ijambo ry'Imana riri mu Bacamanza ibice 13 umurongo wa 2 kugeza ku wa 5, dusoma ngo Imana igenderera ngo umuryango wa Manowa, ngo Imana ngo igenderera umuryango wa Manowa, ngo irabagendera. Yesu nashimwe. Umurongo wa 10 umurongo wa 2 aravuga ngo nuko ngo hari umugabo w'Isora wo mu muryango wa Adani ngo witwaga Manowa, ngo umugore we yari ingumba itigeze kubyara, ngo marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore aramubwira ati ngo dore uri ingumba ntiwigeze kubyara, ariko uzasama inda ubyara umwana w'umuhungu, none ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha, kandi ntukarye ikintu cyose gihumanya. Batubwiye ijambo ry'Imana ritubwiye ngo umuryango wo kwa Manowa, ngo hari umuryango wo kwa Manowa ngo w'Isora, ngo Manowa umugabo witwa ngo Manowa w'Isora, ngo umugore we ngo yari ingumba ngo itigeze kubyara. Bivuga ngo hari izina Imana yari igiye kubahindurira, Imana yari igiye kubahindurira amazina, izina ryitwa ubugumba ryari rigiye kuvaho, Imana igiye kubita nyina w'amahanga. Haleluya. Imana igiye kubaha igisubizo. Yesu nashimwe cyane. Ngo irangije ngo ihingubwira ngo umugore wa Manowa ngo iramusanga, ngo iramubwira ngo ntiwigeze kubyara, ngo ariko ngo ugiye gusama inda y'umuhungu, ariko hari amabwiriza n'amategeko ukwiye kugenderaho. Haleluya. Hari amabwiriza n'amategeko tukwiye kugenderaho. Uwo mwana ugiye kuzasama ni umwana uzaba uri special, ni umwana udasanzwe, ni ukuvuga ngo nubwo watinze kubyara ariko ugiye gusubizwa igisubizo kidasanzwe. Haleluya. Nubwo ibintu byatinda gute ariko nzi yuko Imana izagukorera ikagukuraho igitutsi, ikaguha package iri full. Haleluya. Izaguha package iri full, ntabwo izagusondeka. Ngo Imana itindije umuntu iranamutegera. Bivuga ngo Imana yatindije umuryango wo kwa Manowa, irangije itangira kubategura, itangira kubabwira yuko bagiye gutwita umwana, ariko bakwiye kugendera ku mabwiriza. Uwo mwana atagomba ngo umugore ngo atagomba kunywa kugisindisha, ngo atagomba ngo kurya no kugihumanya. Amategeko n'amabwiriza arakurikizwa. Imana irababwira ngo uwo muntu mugiye kubyara, uwo muntu mugiye gutwita ni uzaza kuba umucamanza w'Abisiraheli, kuko Abisiraheli bari baravuye ku Mana. Imana yari iri kubategurira umucamanza. Rero kwa Manowa batinze kubyara, ariko Imana yari iri kubazanira igisubizo kizazanira igihugu cyose. Birashoboka ko gutinda kwawe, gutinda kw'Imana ari uko Imana ishaka ngo uzabyare minister, uzabyare umwana uzaba minister, uzabyare umwana uzaba president, uzabona igisubizo kidasanzwe. Haleluya. Kubera ko wategereje Imana. Ngo amategeko n'amabwiriza, Imana itangira kumuha amategeko n'amabwiriza. Iyo tugendeye mu gutegeka kwa 2 ibice 28 umurongo wa 1, Uwiteka abwira Abisiraheli avuga ngo nimugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yanyu, ngo no kwitondera amategeko ngo mbabwire uyu munsi, ngo iyi migisha yose ngo nzabaha umugisha, ngo nzabahindura ubwoko bukomeye, ngo Imana itangira kubabwira ibyiza izabakorera. Ni ukuvuga ngo nubwo tugenda muri uru rugendo rw'agakiza, uyu munsi si Abisiraheli bari kubwirwa, uyu munsi ni twebwe abari kumva iri jambo ry'Imana. Araba Hope in Jesus Ministry, arabo yaturutse hirya no hino mu mahanga yose, ni twege turi kubwirwa ngo nitugendera muri uru rugendo twatangiye, twumvise umuhamagara Imana iduhamagara, turangije turayitaba, turangije kuyitaba idusezeranya ibyiza izadukorera. Muri ibyo byiza rero hari amategeko n'amabwiriza tugomba gukurikira. Ntago tugomba kwitwara uko twishakiye. Hari aho Imana idukura, hari ibyo Imana idukuramo, hari ibyo Imana ituvanamo kugira ngo izadutegure kuba abantu bakomeye.
ibwira Manowa iramubwira ngo witonde, umuntu ugiye kubyara, umuntu ugiye kuza azaba ari umuntu ukomeye, azaba ari umuntu uzazanira igisubizo igihugu cya Isiraheli cyose. Niyo mpamvu atazarya, utagomba kurya kugisindisha, utagomba kunywa kugisindisha, utagomba kurya kugihuma, yewe n'umwana uzatwita, n'umwana uzabyara ntabwo ugomba kuzamwogosha kuko azaba ari umunaziri. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. N'Imana iyo twatangira urugendo hari amategeko n'amabwiriza tuba dukwiye gukurikiza, hari amategeko n'amabwiriza Imana iduha muri uru rugendo, hari uko dukwiye kwitwara. Ntago iyo uri umukristo watangiye urugendo ntago wifatanya n'abatizera. Iyo wamaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, hari uko witwara, hari ibyo witandukanya nabyo, hari ibyo utakigenderamo. Bya bigari bya kera umuntu yagenderagamo, ibyo byose umuntu arabyiyima agatangira kugendera mu mategeko n'amabwiriza Imana ibiri kuguha kugira ngo ubundikire amasezerano yawe. Iyi nkoko yamaze guturagara, igiye kubundikira amagi yayo, iyabundikira neza, ireba ko nta gi na rimwe ryigeze rimeneka. Nuvuga ngo ibundikira amagi yayo, ikabundikira utwana twayo neza kugira ngo tuzaze tumeze neza. Natwe rero muri uru rugendo dufite amasezerano Imana yaduhaye. Ntago muri ayo masezerano dukwiye kugenda ngo turyame, ntago muri ayo masezerano Imana yaduhaye dukwiye kugira ngo tugende dushaye mu byaha kutuvuga ngo Imana izadusubiza, ngo Imana yaraduhaye, Imana yaratubwiye ngo ariko izasohoza. Hoya, hari uko dukwiye kwitwara, hari uko dukwiriye kugenda, hari ibyo dukwiye kubahiriza kugira ngo Imana izasohoza ibyo yatubwiye. Imana yacu ishimwe cyane. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Icya gatatu kiravuga ngo icyo yavuze ngo naho cyatinda iragisohoza. Ngo icyo yavuze naho cyatinda iragisohoza. Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Imana yacu ni Imana isohoza. Imana yacu ni Imana igira neza. Iyo dusomye muri Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 26, aha tubona inkuru z'umudamu witwa Hana. Tubona ngo yari ingumba, ngo ntiyabyaraga, ngo yaramaze igihe kinini ngo atabyara, ngo kandi yari afite mukeba we ngo wamubabazaga. None iyo dusomye kuri izo nkuru ntabwo ari zo nshatse kuvuga. Iyo usomye ku murongo wa 26 ngo haravuga ngo uwo mugore aravuga ati, Nyagasani, ndahiye ubugingo bwawe, nige wa mugore wari uhagaze iruhande rwawe bwa bundi nsaba Uwiteka. Uyu mwana niwe nasabye, ngo kandi Uwiteka yampaye icyo nasabye, ngo nicyo gitumye ngo muture Uwiteka. Azaba uwatuwe Uwiteka iminsi yose yo kubaho kwe, kuko nuko asengera Uwiteka aho ngaho. Amen. Ngo Hana aragaruka. Ingingo ya gatatu iravuga ngo icyo yavuze ngo naho cyatinda iragisohoza. Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Imana yacu yivuze irasohoza. Ngo uwo mugore Hana kubera agahinda yari yarasenganye, kubera umubabaro yari afite, ngo agaruka mu nzu y'Uwiteka, agaruka gushimira Imana. Ngo ruvuga ngo Uwiteka, ngo nige wa mugore, wowe undi wari uhagaze aha ngaha ufite agahinda, wowe undi wari uhagaze aha ngaha umutima wanjye wuzuye amaganya, wowe undi wari uhagaze aha ngaha umutima wanjye udafite aho werekeza, ndeba hirya no hino, wa wundi wasenganya agahinda, iminwa itanyeganyega. Aravuga ngo nige wa mugore, ngo icyo nasabye Uwiteka ngo nicyo yampaye, ngo umwana nasabye Uwiteka ngo niwe yampaye. Imana yamusubije icyo yayisabye, ngo icyo yavuze ngo naho cyatindira gisohoza. Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Imana yacu irasohoza. Iyo dusomye mu Itangiriro 21 tubona umurongo wa mbere kugeza ku wa 7, ngo tubona ngo Sara, ngo nawe Imana ngo yaramugarutseho. Hari igihe Imana iguha amasezerano ikakubwira ko izakugirira neza, ahubwo uwo munsi ugatangira kubona contraire y'ibyo yakubwiye, ugatangira kunyura mu ntambara, ugatangira kunyura mu bibazo, ugatangira kunyura mu bigeragezo, ugatangira kunyura mu bintu bikomeye, ugatangira kuvuga ngo ese
ko Imana yambwiye ko izangirira neza. Ese niba Imana yari yarabimbwiye, nonse Imana yari kutigeze imbwira ko nzahura n'intambara muri uru rugendo? Ngo ariko ngo Sara ngo aravuga ngo ninde ngo wabwiye Abraham ngo yuko ngo azabyara umwana ashaje, ngo yuko Sara azamuha umwana, ngo ninde wabimubwiye? Haleluya! Ngo ninde wigeze kubibwira Abraham? Sara yaranezerewe, haravuga ngo bazabyumva bazasekana nanjye, kubera ko Imana yari imusubije. Imana yamusubije amaze gusaza, Imana yamusubije amaze kugira mu zabukuru. Yesu nashimwe. Naho byatinda, Imana isohoza isezerano. Imana icyo yavuganye nawe izagisohoza. Wigira ubwoba, wicika intege, wikumva yuko wihebye, wivuga ngo Imana yaranyibagiwe. Nubwo uri kubona le contraire y'ibyo Imana yakubwiye, komera mu rugendo, shikama, kuko Imana yavuze ntabwo ari Imana ibeshya. Haleluya! Umurongo muyo dusomye muri Luka igice cya mbere umurongo wa 45, wa 45 haratubwira ngo kuko ibyo wabwiye n'umwami Imana bizasohora. Haleluya! Kuko ibyo Imana yakubwiye izabisohoza. Igice cya mbere umurongo wa 45 haravuga ngo kandi hahirwa uwizeye ngo kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Hahirwa uwizeye. Shuti yanjye ndakwingingira kugira kwizera mu mutima wawe, ngo hahirwa uwizeye ngo kuko ibyo wabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Iyo dusomye muri Zaburi ya 49 dusoza umurongo wa 35, ijambo ry'Imana riratubwira ngo njyewe Uwiteka ngo sinzica isezerano. N'Imana itica isezerano, n'Imana ibyo yavuze irabisohoza. Murongo wa Zaburi ya 89 murongo wa 35 avuga ngo sinzica isezerano ryanjye, sinzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye. Haleluya! N'Imana itica isezerano, ibyavuye mu kanwa kayo naho byatindira bisohoza. N'Imana isohoza, ntabwo ari Imana ibeshya. Imana yacu irasohoza, Imana yacu igira neza, Imana yacu iratabara. Haleluya! Ndakwingingira mwene data, reka wongere wisubizemo imbaraga, reka wongere wisubizemo ibyiringiro, kuko ibyo wabwiye n'umwami Imana bizasohora. Tubonye na bene data Imana yasohoreje amasezerano, ikabasohoreza amasezerano, ngo ikabasohoreza amasezerano mu gihe cyabo. Nawe Imana izakugirira neza. Ese mwene data, kuri ibi byanditswe byose turangije kuvuga, ese waba waracitse intege? Ese waba warumva mu mutima wawe warihebye? Ese wumva yuko ibyo wabwiye n'umwami Imana bitazasohora? Ese wumva ufite agahinda ubona yuko abandi bagusize? Ndakwingingira nshuti yanjye, wongere ugarurire Imana icyizere, kuko ijambo ryayo muri Zaburi 89 murongo wa 35 ngo sinzica isezerano ryanjye, ngo sinzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye. N'Imana itabeshya, n'Imana igira neza, n'Imana isohoza amasezerano. Mureke dutegereze Imana twihanganye, yitegereze wihanganye. Wowe wumvaga ushatse kubivamo, ndakwingingiye guma mu Mana. Naho byatinda izabisohoza, naho byatinda nzi ko Imana uzayivugiriza impundu kuvuga ngo Mana ndagushima ko wangiriye neza, ndagushima. Nawe uzazumere nka Hana uvuga ngo nijye wa mugore, nijye wa mugore, nijye ugarutse imbere yawe, nijye uje kugushima, nijye uje kuvuga kugira neza kwawe. Haleluya! Turashoje, ariko ndakwingingira kongera kugira imbaraga mu rugendo. Wicika intege, wibivamo, guma mu Mana, guma wongere umuyigirire icyizere. Ibuka ibyo yakoze, hari ibyiza yagukoreye, byibuke. Ibuka Imana yakurinze imyaka yatambutse. Ibuka ko hari ibyo yakoze byari bikomeye, ubona nta byiringiro ufite, ubona wabuza aho ureba, ubona nta gisubizo, ariko Imana ku munota wanyuma ikagutabara. Imana ikakugirira neza. Wabonaga nta nzira, ukabona wari ufite credit bagiye guteza cyamunara inzu yawe, ariko Imana, kuko ari Imana yavuze ngo nzakugirira neza, kuko ari Imana yavuze ngo nzagutabara, Imana ikakugirira neza. Kuri finale ukabona ntibagutereje cyamunara. Haleluya!
nabonye Imana rero nawe rero ndakwingingira we kubivamo we gucika intege we kugira ubwoba mu rugendo naho byatinda bizasohora twabonye batubanjirije ko nabo byababayeho batubereye urugero rwiza ntago bigeze barekeye Imana ahubwo bayinambyeho bayigumyeho bayishikamaho kandi Imana ibagirira neza reka dusenga Imana wowe wumva gucitsa intege usenga Imana mu mutima wawe wongere uyibwire ngo Mana ndashaka wongere mu mutima wanjye utume nongera kugarurira icyizere wongere ubwire Imana yongere iguha umutima wo kuyigarurira icyizere niwumva waracitse intege wumva ushatse kubivamo wumva warabuze uko ubigenza wumva Imana iby'Imana bitakikuryoheye reka wumva wongere uryoherwe n'ubwiza bw'agakiza wongere uryoherwe n'iby'Imana kuko ari Imana itabesha ni Imana isohoza amasezerano Uwiteka Mana yacu Mana nziza Mana ikomeye Mana yo kwiringirwa Mana turagushimye Mana turaguhimbaje jambo ryawe rirera jambo ryawe rirakomeye jambo ryawe n'ukuri kuko ijambo ryawe ryatuye ngo ntuzice isezerano mwami ngo ntago uzice isezerano ryawe ngo kandi ngo ijyavuye mu kanwa kawe ngo byose ngo uzabisohoza Mana turagushimye kuri Imana ije gusohoza amasezerano turagushimye kuri Imana ije kudusohoreza amasezerano turagushimye ko uje gusohoza ibyo wavuganye na Hope in Jesus Ministry ndagushimye Uwiteka Nyiringabo uri Imana itabeshya twarakubonye wagiye turengera mu bihe bikomeye wagiye dutabara mu bihe bikomeye twabonye ineza yawe twabonye imirimo yawe tuguhaye icyubahiro Uwiteka Nyiringabo tukoretse mwene data wacitse intege Mana wongere musubize mu imbaraga wongere musubize mu ibyiringiro mwami mu izina rya Yesu Kristo yongere haguruke muri uru rugendo umugirire neza urakoze urakarama mwami turatuje ko ntutuze turacecetse ko ntuceceke ni mu izina rya Yesu amen shalom shalom Imana ibaho umugisha amen